Yavutse nk'abandi, uko akura akurana appétit y'ikirenga, inzara y'igikatu no kurya ntiyijute. Ibi nibyo byamurangaga buri kanya, aho ushaka wamwita indahaga. Iyi mimerere yamuteraga kurya ibyo abonye byose, byaba bitetse cyangwa bidatetse, biribwa cyangwa bitaribwa. Icy'ingenzi kuri we cyari uko yumva igifu cye cyuzuye. Nyuma yo gusonzesha umuryango yakomokagamo, bitewe n'uko iyo bakubitaga urugohe basangaga amafunguro bari bateguye rusange yayarangije, iki gihe umuryango we wafashe icyemezo cyo kumwirukana, maze nuko aragenda. Bamwe mu bamenye iby'inkuru y'uyu musore harimo n'igisirikare cy'Ubufaransa. Aha hari mu gihe cy'intambara y'impinduramatwara y'Ubufaransa, ubwo Ubufaransa bwari bukomerewe n'urugamba bwari buhanganyemo n'ubwami bwa Austria ndetse na Prussia, bwo bwari butarigobotora ingoma ya cyami muri icyo gihe, ndetse kandi bunafite impungenge ko ibyakozwe mu Bufaransa byo gukuraho ubwami bakazana repubulika bishobora no kwandura mu baturage babo, nabo bagahirika ingoma ya cyami. Iki gihe ku ruhande rw'Ubufaransa bwarwaniraga ko repubulika yabo bari bamaze kugeraho itasenywa. Ubufaransa bwari busigaranye gusa kuba bwakoresha andi mayeri mu rugamba adasanzwe kugira ngo babashe gutsinda intambara. Igisirikare cy'Ubufaransa cyafashe uyu musore kimwinjiza mu ngabo, icyo abandi binubiraga bo bari bagiye kukibyaza umusaruro. Ese iyi appétit y'ikirenga n'inzara y'igikatu byari bigiye gufasha iki igisirikare cy'Ubufaransa? Ese bo baramugaburiye arahaga? Uyu nkubwira yitwa Tarare, naho jye nitwa Noelo Okoye. Iyi ni Noelo Okoye Space, nguhaye ikaze. Reka dutangire ikiganiro cyacu turebera hamwe amateka y'uyu Tarare. Ni Umufaransa wavutse mu myaka y'1770 waje kwamamara anamenyekana hirya no hino ku isi kubera imyitwarire ye n'imimerere yari idasanzwe, ishingiye ku kugira inzara y'ikirenga ndetse no kugira ubushobozi budasanzwe bwo kurya ingano nini y'ibiryo. Uyu yabyirutse mu gihe igihugu cye cy'Ubufaransa cyariho kirwana intambara y'impinduramatwara. Iyi yari intambara yo gukuraho ingoma ya cyami hagatangira icyitwa repubulika. Tarare ni umwe mu bantu bamamaye kuri iyi si, ariko kugeza n'ubu imyirondoro yabo itigeze imenyekana ku buryo bweruye. Ikizwi nuko yavukiye mu gace kamwe k'icyaro mu gihugu cy'Ubufaransa. Amazina ye yose ntabwo azwi, hazwi Tarare, kandi naryo rikaba rigaragazwa nk'izina yaba yarahawe nk'agahimbano. Yavutse mu mwaka w'1772, ukwezi ntikuzwi n'itariki ntabwo izwi. Ababyeyi be, yaba se na nyina, nta n'umwe amazina ye yigeze amenyekana. Abavandimwe be nabo nuko, nta n'umwe amazina ye yigeze amenyekana. Mu yandi magambo, Tarare ni icyamamare ariko kitigeze kigira amakuru yagiye hanze menshi, n'amake yagiye hanze yatangajwe n'uwitwa Pierre François Percy. Uyu akaba yari umuganga mu gisirikare cy'Ubufaransa muri icyo gihe. Ni umwe mu bamukozeho inyigo, haba ku myitwarire ye idasanzwe ndetse n'imiterere ye y'ubuzima yihariye. Nk'uko nabikomojeho ntangira ikiganiro, Tarare mu bwana bwe yakuze ari umwana ugaragaza appétit idasanzwe. Mu gihe cye cy'ubugimbi yashoboraga kurya ifunguro ryari ryagenewe umuryango wose akarirya wenyine. Ikindi kandi yaryaga inyama mbisi kandi akazirya ku gipimo kiri hejuru. Nubwo yaryaga gutya, amateka amugaragaza nk'umuntu wabayeho ubuzima bwe bwose ananutse kandi wahoranaga inzara idashira. Amaze kugira imyaka 17 y'amavuko, Tarare umuryango we wafashe umwanzuro wo kumwirukana kuko babonaga imirire ye batayibasha. Ikindi, umuryango wose muri rusange yari agiye kuwicisha inzara, kuko usibye kurya cyane, n'iyo mwakubitaga urugohe yaribaga, kuko ibyitwaga ko babaga bamugeneye ntaho byabaga bihuriye n'igipimo cy'inzara afite. Nyuma y'uko Tarare yirukanwe mu muryango yakomokagamo, igisirikare cy'Ubufaransa, muri icyo gihe hari hamaze kuba mu mwaka w'1792, cyamufunguriye amarembo baramurokirita, mu yandi magambo bamwinjiza mu gisirikare. Ni iyihe mpamvu yatumye igisirikare gifata umwanzuro wo kwinjiza umunyenzara nk'iyi mu gisirikare, kandi amakuru ye yose bari bayafite ko n'umuryango we wamwirukanye kubera icyo kibazo? Igisirikare kuba cyarakiriye Tarare ntabwo zari izindi mpuhwe, babikoze nk'uburyo bwa stratégie y'urugamba cyangwa se bumwe mu buryo bwo kwifashisha mu kurwana intambara. Iki gihe byari bigoranye ko hagati y'amatsinda y'ingabo ku rugamba bahanahana ubutumwa. Tarare nk'umuryo udasanzwe ndetse wanarengeraga akarya ibitari ibiryo, basanze ari umuntu w'ingenzi cyane muri icyo gihe. Bagombaga kujya bazingazinga impapuro ziriho ubutumwa, bakazipfunyika mu dupfunyika kugira ngo zitangirika, hanyuma bakaziha Tarare akazimiragura. Ibi byari gufasha Tarare kujyana ubutumwa mu gifu cye, akanyura ku mabariyeri y'umwanzi akamusaka ntagire icyo abona, Tarare agakomezanya ubutumwa akabugeza aho agomba kubujyana. Nkwibutsa ko muri iki gihe cy'1792 ntabwo icyitwa telefone cyari bwabeho. Aha twibukiranye ko telefone ya mbere yo yaje kubaho mu mwaka w'1876, ikozwe n'uwitwaga Alexander Graham Bell. Iki gihe. gihe Tarare yaje gutangira inshingano, batangira kujya bamupanga misiyo zo kujyana ubutumwa hirya no hino abushyiriye ingabo z'Abafaransa ziri kurwana. Ariko iki gihe guhuza inshingano n'inzara byaje kumubera ingorabahizi. Uyu musore inshingano yarazikoraga nk'uko bazimusabye, akagera ku mabariyeri bakamusaka bakabura ikintu na kimwe, ariko ngo ahagere akubita ijisho icyitwa ibiryo, ibibazo bikaba biravutse, byaba ari ibiryo bibisi, ibitetse, ibyo bamennye mu kimoteri n'ahandi. Tarare ntiyashoboraga kwihanganira kunyura ku biryo atabiriye, waba ubimuhaye cyangwa se wabimwima, agashakisha uburyo bwose abikwiba. Icyari igikorwa cyo gushyira ingabo ubutumwa kigahinduka ikibazo cy'umuntu wibye ibiryo. Uyu yari umuryi wari uri ku rwego rwo kurya inyamaswa nzima, akayirya itaka bidasabye ko abanza kuyica no kuyibaga. Ku ruhande rw'igisirikare cy'Ubufaransa, babonye iyi myitwarire y'uyu musore, babona ko bizagorana kuba iyi myitwarire yabangikana n'ubutumwa bw'akazi. Niko gufata umwanzuro, bamuha abaganga b'inzobere mu gisirikare barimo n'abahanga mu byo kubaga, ngo bajye kumukoraho inyigo barebe igishobora kuba kimutera ibi bintu. Aha nabo bari bikozeho, kuko Tarare nyuma yo kumugeza kwa muganga baramugaburiye ibyo guhaga biba ikibazo, maze nuko Tarare atangira kwadukira ibiryo by'abaganga n'iby'abarwayi arabyiba. Abaganga babonye ibi bitazakunda, baramwizora cyangwa se bamushyira mu cyumba cya wenyine, kandi bamugenzura mu buryo bwo kumuhozaho ijisho buri kanya. Nyuma y'uko abaganga bamukozeho inyigo, hari ibibazo bikurikira bagaragaje, ndetse bavuga ko ashobora kuba afite kimwe muri ibyo bibazo. Icya mbere berekanye ni icyitwa hyperthyroidism. Ubu ni uburwayi bubaho mu gihe igice cy'umubiri cyitwa thyroïde, iki ni igice kiba mu muhogo w'umuntu, kiba cyatangiye kugira imikorere irenze isanzwe, mu yandi magambo kigakora cyane, kandi glande zacyo cyangwa se imvubura zacyo zigatangira kuvubura imisemburo iri ku rwego rwo hejuru rukabije. Iki ni igice cy'ingenzi mu mubiri wa muntu, kuko ari igice kigenzura uburyo umubiri w'umuntu ukoresha ingufu. Ikindi kibazo abaganga bagaragaje ko Tarare ashobora kuba afite ni icyitwa polyphagia disorder. Iki ntabwo ari ikibazo kigenda nkacyo cyonyine, ahubwo biba ari uruhurirane rw'ibibazo bitandukanye bikabyara inzara ihoraho ndetse no gushaka kurya bya buri kanya. Bimwe mu bibazo bishobora guhurira hamwe bigatera iki kibazo harimo diyabete, hyperthyroidism tumaze kuvuga haruguru, ibibazo by'uko umuntu ashobora kuba ari ku miti nka steroid. Ikindi kibazo bakekaga ko afite ni ikibazo kijyanye n'akavuyo mu misemburo. Bakekaga ko mu ikorwa ry'imisemburo no mu ivuburwa ryayo bidakorwa nk'uko byakabaye bikorwa ku muntu usanzwe. Ikindi basorejeho berekana ko gishobora kuba ari ikibazo uyu musore yari afite ni ikijyanye n'ikibazo mu mikorere y'ubwonko, ariko ahanini bishingiye ku itangwa ry'amakuru y'uko umuntu ashonje. Aha berekanye ko iyi mikorere y'ubwonko ishobora kuba itanga amakuru y'inzara mu gihe gikwiye n'ikidakwiye, kandi mu buryo buhoraho. Nyuma y'aha Tarare yaje gutangira kugira ibibazo by'ubuzima birimo igituntu ndetse no gucika intege ku buryo bukomeye. Gusa nubwo umubiri we wari utangiye kunegekara, inzara yari inzara, appétit yari appétit. Ikibazo cyaje kuvuka: Tarare yashakaga kurya ibiryo byinshi, ariko umubiri udafite ububasha bwo kubitunganya. Nyuma y'igihe Tarare aza kwitaba Imana. Inkuru y'ubuzima bw'uyu musore Tarare irangira gutyo, irangira akiri muto. Tarare yapfuye akiri mu myaka ye za 20, atarinjira muri 30. Reka ngushimire cyane wowe wabanye nanjye muri iki kiganiro. Kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho bigisohoka. Kora like, share, ukore na comment. Niba hari n'igitekerezo kandi ufite wifuza kutugezaho, ukitwandikire muri comment. Ikiganiro cya none naha ngisoreje. Njye nitwa Noelo Okoye, iyi ni Noelo Okoye Space. Imana ibarinde.